muri iri shyamba mana uzadukuremo amahoro aka kababaro turimo uzakadukuremo amahoro muri iri shyamba mana uzadukuremo amahoro. bavandimwe
baturage bacu, murabona yuko ibintu byatubayeho na mama wanjye akaba yaburiye ubuzima, ariko icyiza turacyari kumwe na papa wacu. Papa wanjye akaba ari nawe muyobozi wacu. Ndumva yaki ikintu atubwira. Papa, ijambo ni iryawe. Wongeye kwirirwa? Mwiriwe neza. Mwiriwe nawe muyobozi. Mwihangane kubw'ibibazo twahuye nabyo. Hariya twari dutuye Kabuhunde tugahura n'ibibazo. Mwihangane rwose, biriya ni ibintu bizashira, bizarangira, tugasubira mu gace kacu, tukongera tukabaho mu buzima bwari busanzwe twari tubayeho. Urumva tuba twananiwe kuva muri kariya gace kugera hano, aba ari ibintu biba bikomeye cyane, ariko mwihangane turakomeza urugendo kandi tuzarunesha rwose. Sibyo abaturage beza? Yego muyobozi, turagushyigikiye muyobozi. Twabuze abacu, ariko twebwe ubwacu nitwe tugomba kwiha icyizere n'imbaraga zo gukomera kugira ngo tuzagire gute, tuzasubire amahoro. Nuko rero ubu hano turi, ndizera neza ko twamaze kuhagera kugira ngo ibintu bimere neza. Tugiye kuhafata nk'aho twari dutuye, imibanire myiza twari dufite, tugiye kuhafata nko mu rugo. Ukunde mugenzi wawe, ubane na mugenzi wawe neza, nta kubangamirana. Ndizera neza ko ibintu birakomeza bikagenda neza, sibyo? yego muyobozi. Rero buri wese agiye gufata agace k'ingangiye agiye kujya abamo, buri wese akabaho, ariko utagiye kureba mugenzi wawe kugira ngo nihagira icyaba cyaba inkomyi twatabarana. Siko bimeze? Uko bimeze. Ubari ukamakuma asaza yizanira impamba aza muza mugwa ese we yupfunyika ntabwo kabuya
Njiri ndazi wowe umenye ko asize yaki Mana yanjye we ese haya se nahangaha ako ndumva baratubwiye ko tunyura ahangaha cyangwa turayi oya nahangaha abandi banyuze ndakeka ari Harihuta nk'abayo kwayo twatwara kuzamukira hari nahangaha banyuze rwose ubwo se ngiye kunubije turangira ngo muri bishyamba ni hano ni tuvuyemo ni hano ese ko hepfo twahiduze twababuze turamye tubakura mureke tugende turebe turabona yenda nashonje mfite n'inyota mwase mugomba kubana neza. Reba twahereye kuri uriya muyobozi ariko arambangamiye muyobozi cisha make uriya ufite amata ntashobora guha mugenzi n'umugore we yamwimye. None reba namwe kandi nababwiye ko mugomba kugira gute kubana neza mu mahoro. banze mu tuzaga banyuruse ko mwese pa nkora iki mwese reba ahantu tuvuye byibona nubwo bakubaha ko None se ubu ngubu ni gutya mugiye kubana hano muri iri shyamba. Ngaho nimuhaguruke rero nimuhaguruke mbereka ahantu mugomba kugenda buri wese agafata ingangi ariko mubane neza ariko ibintu byo gukomeza kugenda murushaho kubana neza. Murumva fata n'ibyo byose mufate n'ibindi ibintu byo kurwana kandi bazajya bangira ibyanjye se ubundi ahantu buri wese agomba kuzana buri wese kunda mugenzi wawe uko nawe uri kwikunda. Hano turi mu bibazo bimwe niwongera no kuzana akavuyo ngako nguramba turi ibyo ngibyo ukurikire bagenzi
muri iri shyamba mana uzadukure amahoro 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 muri iri shyamba uzadukure amahoro ubu buribwe mana uzabudukure amahoro muri iri shyamba mana uzadukure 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 amahoro ubu buribwe mana uzabudukure amahoro muri iri shyamba mana uzadukure amahoro aka kababaro mwami uzakadukure amahoro muri iri shyamba mana uzadukure amahoro muri iri shyamba mana uzadukure amahoro muri iri shyamba mana uzadukure amahoro ubu buribwe mwami uzadukure amahoro muri iri shyamba mana uzadukure amahoro ubu buribwe mana uzadukure amahoro muri iri shyamba mana uzadukure amahoro aka kababaro turimo uzakadukure amahoro muri iri shyamba mana uzadukure amahoro